Mazimaka, Kakule, Siri, aha, bigaragara yuko muri mwese nta n'umwe amenya ngo nino twari igikombe kuko muracyashidikanya. Turimuze kumenya abakinnyi bitwaye neza mu kwezi kwa gatatu nk'uko twababwiye dukurikije inzira zose ziba byaraciyemo yaba iz'amatora. Hagati y'abakinnyi batatu aribo Manzi Thierry, kapiteni wacu, hakaba harimo umuzamu wacu ariwe Mazimaka Andre unaheruka gutwara iki gihembo, hakaba harimo kandi umukinnyi wacu hagati ariwe Mugeni Kakule Fabrice. Ukwezi kwa mbere gitwarwa na Michael Salpong, mu kwezi kwa kabiri gitwarwa na Mazimaka Andre. Hanyuma rero reka twakire SG wa Match Generation Fan Club ariwe Janine. Amashyi menshi cyane kuri SG wacu. Hanyuma uzanye izina ry'umukinnyi witwaye neza mu kwezi kwa gatatu hagati y'abakinnyi batatu. Muremeze neza yuko ibiri muri iyi envelope ari ukuri, byavuye mu matora y'abafana ku mbuga nkoranyambaga, byavuye mu banyamakuru b'imikino nk'uko mubitubwira. Turabyemeza, turabyemeza na staff. Byavuye mu bafana, abanyamakuru, abantu bose ndetse na staff. Nukuri ijana ku ijana. Hanyuma mbere yuko dusoma izina ry'umukinnyi witwaye neza mu kwezi kwa gatatu, kareka twakire katoza dukomere amashyi umutoza wacu Robert Pinyo. Amashyi yose sama Butu. Reka twakire kandi uhagarariye Skol muri uyu mugoroba ariwe Karim aka Kensman. Amashyi menshi kuri Kensman. Aha. Amberope ngiyi bivuze yuko umukinnyi utwara igikombe cya Match Generation ndetse na Skol ahembwa amafaranga angana n'ibihumbi ijana, akanahembwa award cyangwa se igihembo. Tugiye gusoma izina ry'umukinnyi witwaye neza mu kwezi kwa gatatu hagati ya Manzi Thierry, hagati ya Mugeni Kakule Fabrice ndetse na Mazimaka Andre. Andre! Manzi Thierry! Manzi Thierry! Tumenye! Butu! Umukinnyi witwaye neza mu kwezi kwa gatatu ni Kapiteni Manzi Thierry! Nimero kane kapiteni wacu uba kwitwara neza we kuyobora ikipe ndetse nawe karambe Manzi we mugongo waguhe turagahoraho. Mureke tumare kure yegere imbere, mureke mutamutura hasi. Ariko ntabwo Manzi ariwe mukinnyi witwaye neza kuko ntiyabikora ari wenyine. Amashyi menshi cyane kuri ekipe ya Rayon Sports irengajwe imbere na kapiteni wacu Manzi Thierry, akaba ari nawe utsindiye igihembo cy'ukwezi kwa gatatu. Manzi Thierry is the best player of match. Tumukomere amashyi menshi cyane. Manzi Thierry atugezeho ijambo ritoya
atubwire n'ukuntu yumva amere muri mugore katwa tumayembe cyayihumbije na bye amashime cyane kuri Manzi Thierry. Icyo navuga byatanze ndetse n'ikinini
kukurumva ubu navuga ngo abakinyi bakina bazi ngo kuno kwezi ndi gushira wasanga ari nyizahembwa cyangwa se nuri uzahembwa ako kantu ko gukora cyane bavuga ngo dufate ya mafaranga kuko 200 ntago ari makeye niba dutanga 200 dufatanye na score umukinyi ndakaba yambwe 500 ariko akaza kuba akagira amero akaba ari oba selection ko yatsinze akabona bya 200 byinyongera mpamya ko ari ikintu gikomeye cyane byatanze kandi vraiment si twabambere babikoze sinatwe banyuma nibaze ko ni ibintu n'ubundi niyo nabandi babikora natwe twaba twabikoze nka match generation na score nuko nyine cyo bigomba gutanga motivation mu bakinyi kubyaye namwe kuragenda zamuka ayo mwatangiye mutanga ntago ari muri gutanga ubu ngubara zamuse ntago uri gutegana ko nundi azazamuka kaje kumvira obo amafaranga azazamuka kuko nubundi twatangiye dutanga 50 nyuma dufatanya na score ubu twize ku 100 kandi hari nabandi bantu banye babatera nkunga cyangwa se bafitanye ikorwa bavuga ngo dukorane bifuza ko twakorana nibaze rero ko byanga bikunda amafaranga azazamuka naga zagomba ku 100 cyane ko nkubu ngubu umwaka nurangira ubwo ntago tuzatanga 100 umwaka nuranye tuzatanga 300 kumukinyi mwiza no mukinyi muto donc young player dutanga 100 urumva ko byanga bikunda amafaranga azazamuka uko uko igihe kigenda kiza ari makuru cyane n'ukwezi gusa champion irangiye nta kintu muteganya bo twebwe dutekereza iki kintu ntago twavuze ngo dufate muri secretary zose twarebye ngo duhembe best player w'ukwezi tuzanahembe best player wa season bo tuvuze ngo tugiye kujya mu kumukino utinze itego byinshi cyangwa se wenda wa defense neza aho ngo twaba tugiye kujya mu bintu byinshi tudafite ubushobozi kandi twebwe dufashe ikintu kimwe reka tugikore neza nitubona cyatanze umusaruro ngo twishaka tuzafata no kuzindi nzego runaka z'abakinnyi mu kibuga okay murakoze cyane